Hashize iminsi Kigwa abwira mwene se Cyega ngo reka mushyingire umukobwa nawe yari yarabyaranye na mushiki we. Aramubwira ati genda uture hakurya y'umugezi, nanjye ndasigara hakuno yawo, maze witwe umwega wo hakurya, nanjye mbe umwega wo hakuno. Cyega arongora mwishywa we, aragenda atura hakurya y'umugezi, umwe aba umwega, undi aba umunyiginya, maze bombi barakunda, barororoka, imiryango noneho ibibaye itandatu, dore ko mbere hari hasanzwe imiryango ine gusa: Abasinga, Abazigaba, Abagesera n'Abasangwabutaka. Nuko Kigwa abyara umuhungu, amwita Kimanuka. Kimanuka nawe abyara Gihanga na Nyirarucyaba. Uko Gihanga abyara Gashubi, uyu mwumva wakanze inka zari zivumbutse mu ngezi, avugije induru inka zigasubira mu ngezi. Gihanga ntiyagiraga inka kuko ba sekuruza be ari ntazo bari barigeze batunga. Umwe Gihanga ajya guhiga, asiga umugore we Nyirampiragwe atwite yenda kubyara, asigarana na muramukazi we Nyirarucyaba. Gihanga ahiga, yica urutoni, arwohereza imuhira, asigara ahiga izindi nyamaswa. Umugore we na mushiki we babonye urutoni bararurwanira, rubura gica. Gihanga aje kubagabanya umuhigo, baranga, batera amahane. Umwe ati urutoni ni urwanjye, undi ati ni urwanjye. Baramunanira, nuko acaho ajya guhinga. Nuko Nyirarucyaba na Nyirampiragwe bararwana. Nyirarucyaba afata igisuti, agitikura Nyirampiragwe ku nda, umwana amukubita hasi. Niwe Gashubi kaje kazakora ishyano. Umwana Nyirarucyaba yafomoje muramukazi we yavutse ari muzima, bamwita Gafomu. Nyina ntiyatinda ahera karapfa. Gafomu niwe bavuga ko ubwoko bw'Abashingo bukomokaho. Nyirarucyaba abonye ko amaze gukora ishyano, ubwoba buramutaha, arahunga ngo musaza we atamwica nawe. Ahungira mu ishyamba. Gihanga avuye imuhigo, asanga intumbi y'umugore we irambitse mu rugo n'uruhinja iruhande rwawo, arumirwa. Umwana baramujyana, nyina bajya kumuhamba. Gafoma abaho, baramurera, arakura. Nguko rero Nyirarucyaba yamaze kugera mu ishyamba aho yari yarahugiye, ahasanga akagabo k'agatindi kari gatunzwe no kuboha ibitebo, karamurongora, karamutunga. Mu gitondo bagiye kubona babona inka n'iyayo, babona inka irikamira hasi, bati turiya tuntu tw'umweru twa kiriya gisimba ni uduki? Uwasomaho akumva uko tumeze. Baragenda bayora utwo tuntu tw'umweru, basomaho, basanga ari akataraboneka mu gihugu. Buracya bashaka urweso, bona inyana igiye, bagatega urweso, inka ikikamiramo, bakagenda bakanywa. Bukeye bibuka ubwenge bwo kujya bajyana urweso, bakegera inka, bakayikamiramo amabere yayo, bagira ngo haze amata menshi kandi bidatinze. Inka bakomeza kuyinywa batyo, barayimenyera, nayo irabamenyera, barayitunga. Nyirarucyaba yumvise ko aryohewe, yibutse n'uko ibyo bintu atigeze abibona iwabo, ababazwa n'uko atatinyuka kuzashyiraho umusaza we ngo nawe yumve, kuko yatekerezaga ibyo yakoze agatinya. Hashize iminsi Nyirarucyaba yumva ko musaza we Gihanga yarwaye amacinya yamurembeje, biramubabaza. Bukeye yemeza kugenda ngo bazakore icyo bashaka, ariko ngo umusaza we adapfa batabonanye. Nuko abwira umugabo we, bajya gukama inka, amata bayuzuza urweso, bati ubwo arwaye amacinya, uwamushyira kuri utu tuntu tukagenda tubyita umuti ntacyo yantwara, kandi naho yakora icyo ashaka, ariko abonye umuti yakira nanjye mubonye. Nyirarucyaba agenda yikoreye urweso rwuzuye amata. Bageze iyo basanga Gihanga yarembye koko. Nyirarucyaba amata ayacishamo umutozo, aramwegera, aramuha ati enda umuti. Amuha apfutse urweso, agira ngo se atamenya ko ari amata acishamo. Umuheha gihangaranywa abaza mushiki we ibyo ari byo, undi arapfukura aramwereka. Gihanga asanga ari amata. Abaza Nyirarucyaba ati: "Ibi bintu ni ibiki, mubikura he?" Aramusubiza ati: "Ni igisimba kiba mu ishyamba, umugabo wanjye akagikama kagikuramo utu tuntu." Gihanga ati: "Urambwirira umugabo wazakinzanire ndebe." Nyirarucyaba arataha, abwira umugabo we muramu we yamutumyeho. Umugabo aramubwira ati: "None namushyira igisimba cyanjye akakinyaka kandi cyari kintunze, nagira nte?" Buracya umugabo aragenda, ariko agenda asize inka, ntiyayijyana kubera ubwoba bwo kuba yayibura. Ageze kwa Gihanga, Gihanga aramubaza ati: "Kutanzaniye cya gisimba?" Umugabo ati: "Nagisize kuko igisimba cyanjye kigiye ahandi cyapfa nta kabuza." Gihanga ati: "Shahu, wanze kukizana ukiri mwiza, none ugiye kukizana uri mubi." Ategeka ko bamufata bakamuboha. Baramuboha. Umugabo amaze kuremba atumiza inka. Inka imaze kuza baramubohora. Gihanga aramwohereza ngo yigendere, icyo yashakaga arakibonye. Ategeka n'uko bamunyaga n'umugore we kuko yamusuzuguye. Nyirarucyaba bamukurayo, bamushyingira Umuzigaba. Gihanga nawe atunga inka atyo. Nguko uko inka zadutse mu gihugu.